Isi, ndavuga isi y'ubusizi, hamwe na Iruta Byose Michel. Ikintu cya mbere abasizi babahishe ni ikintu rero cyitwa utubeshuro cyangwa se ubutinde. Mu nyandiko tubyita ubutinde, mu busizi rero tubyita utubeshuro. Ubutinde bw'amagambo cyangwa se kubangwa kwabyo. Mu nyandiko tuvuga ubutinde, yes, ni ubutinde, ariko mu busizi tuvuga utubeshuro. Ijambo cyangwa se umugemo unihura ndetse n'umugemo unimbitse, kunimbika, gutinda, umugemo unimbitse. Ikintu cya mbere abasizi babahishe nicyo ngicyo, kumenya ayo magambo afite imigemo inimbitse ndetse no kumenya kuyatandukanya. Ikintu cya mbere ubanza gukora hano ni ukumenya ubutinde bw'amagambo ndetse ukamenya n'ububanguke bwayo. Hari amagambo tujya dufite mu Kinyarwanda atinda. Ijambo, urugero, ijambo umwami. Dufite ijambo umwami, umwari, umwase. Aya magambo ni amagambo agiye ari mu mujyi umwe, ahuje ubutinde, agahuza n'isaku. Umwami hano iyo tugiye kureba dusanga, kubera ko umwami, ijambo bavuga ko ritinda kubera iki? Nako umugemo bavuga ko utinda kubera iki? Ni igihe umugemo urimo kuzamo ikintu kimeze nka dodani kigutega, gituma useta ibirenge, gituma udakomeza. Wari urimo kwirukanka, ugeze ku ijambo umwami, asa n'umwami, urugero, asa n'umwami. Ijambo asa n'umwami, asa n'umwami, asa n'umwami, asa n'umwami, wari urimo kuvuga asa nija, urumva ntaho bitinda. Asa n'umwami, asa ugeze ku mwami, wumva harimo ikintu mwami, mwami. Icyo gihe rero ijambo riba ritinda. Ku muvugo rero, nimba ruvuze ijambo asa n'umwami, yego, asa n'umwami, iyo umaze kumenya amagambo agiye muri uwo mujyo utinda, icyo gihe ushobora kubyazwa injyana, hanyuma ugasanga imikarago yawe, kuko tubibutse ko mu muvugo ntabwo tuvuga ngo interuro, ahubwo tuvuga umukarago. Nimba tuvuze uyu muvugo asa n'ibirenga, muwitegereze neza, ubu turavuga ko ari umukarago wa mbere. Ndetse hari n'abajya kure, ndetse ye bakagenda babara, bakaba bati umukarago wa mbere, umukarago wa kabiri, wa gatatu, wa kane, wa gatanu, wa gatandatu, hano bakaza bagashyira kangahe? Gatandatu. Abo ni abajya kure rwose, bakaba babikora gutya. Hano bakaza gatandatu, karindwi, umunani, icyenda, 10. Hano bakaza bagashyira kangahe? 10, nta kibazo. Hano bakongera bakaza bakabura rimwe, kabiri, gatatu, kane, turaza kubikomeza turebe. Ye, ndimo ndabasobanura rero kumenya ubutinde bw'amagambo. Nimba tuvuze ngo asa n'umwami, yes, usa n'umwami, usa n'umwami, hano harimo ubutinde muri. Ubu tuvuge ko uyu nguyu ari umukarago wa kangahe? Uyu ni umukarago wa mbere. Asa n'umwami ni ijambo nanditse nonaha rwose, nta ntimugire ngo ahandi ndikuye, ni iryo niho ryanditse. Asa n'umwami, asa n'umwami, ushobora guta uno mwami uyisimbuza iki? Umwari. Asa n'umwami, asa n'umwami, ibintu nk'ibyo ngibyo. Yego, kumenya rero ubutinde bw'amagambo, yes. Isi, ndavuga isi y'ubusizi, hamwe na Iruta Byose Michel.